Muzo muhungu. Yola yola. Vipi vipi man? Poa poa mzee. Bantu urye censi. Ifate. Amakuru y'iminsi se? Shana ba neza kabisa nawe. Urabuze muri ino minsi, ugiye mu duki? Shana iminsi nari ndi kwihiringa, dore ushaka ibyabuze, amafaranga yarabuze. Abakiriya barabuze neza neza, dore ntabwo mperutse gufata umuntu ufite amafaranga agaragara. Nisaze. Ariko ntabwo ubayeho nk'abandi bajene. Angwikiye yambayeho neza, ndakora nabona atari ku cyangwa se. Ni ukwishimira Imana, dore wowe dore dose ubona. Yumva cyangwa urabizi. Uruhu rwawe wagira ngo iyo uvuye mu rugo barutera ipasi. Ufite madamu, ufite iki? Ndamufite ariko sha yaracishije ubundi yaracumutse. Sinzi nandi ndashaka kumukubitira mu cyamujyanye. Dore nisaze, dore dusoma n'ukuntu yasize. Iyo story se ko tutayumvishije, ibintu byawe bikina gute wana? Ubundi rero nzobwira nawe nuko nkwemera, ubundi sinzi uko unyinjiriye. Ubundi niwe birabwira n'umuntu apfa no kubimenya. Tubira ni umutima wanjye musaza. Ariko uri imbere ya kamera urabizi. Ndabizi. Byumva rero ni ukuri yaracumutse. Nese nkubeshye. Niwe mbibwiye wenyine sinzi ukuntu. Nibyo ushimirira Imana se nk'umujene, cyangwa wabonye hari undi musaruro nyine uba urimo uratakara? Ni iki wabwira abajene bagukurikiye? Mvuga ukuntu yaba yaracumutse se? Birambabaje. Nose urara nishimye Imana. Ntabwo nishimye ahubwo mfite agahinda gakomeye, ni ukumukubitira nkamubwira ati mbabara ugaruka, ndabona ubuzima ndimo butoroshye. Yohana, shout out kabisa. Kabisa abana ahubwo sengera. Ujya usenga se? Njyewe bana uko mbishoboye tu. Ariko ubwo ni ugusengerwa batamuzareka ngo usengere basi, wallahi urumva madamu agaruka ndabona ari isazi. Amakuru y'abahungu se? Sha abahungu dore nyine, sha nabo bavuga ko ari wa meza narebe nyine bari muri ya mihanda batigita bashaka ibiceri. Suhuza abahungu bose n'abadiaspora. Sha nzi ubwo aba diaspora banyumva urumva. Ubwo mbahaye peace wo muri hose muri Imana bane namwe n'abanyarwanda bakunda urumva. Bana amuza dore abahaye peace. Dore muri hano. Muri hano abasaza ndabakunda. Aba diaspora bose aho bari. Banyumva mbakunda kubi. Ni ukuri pe. Amuza. Yo. Bana urasa neza kabisa. Oya amafaranga arahari nuko nyine nawe yagufasha udasaze ukabaho neza, arahari amafaranga ndayashimira. Kandi ndishimira umutekano dufite umutekano wa danje. Impamvu dushaka amafaranga tukayabona. Kuko turakora, dufite abantu baturinda, batubera hafi, abantu turuzuye. Bana njyewe umuntu wa mbere nshimira ni umuntu bana his excellence Salute. Uriya ni umusaza mbabarira cyane. Dore ari hano. Yakoze ibyinshi umusaza, none ubona ukuntu umeze, dore nabaye kapo narirukangaga impande narasaze. Njyewe ikintu kimwe mwemera uriya mujene ni uko njyewe nyuma y'intumwa y'Imana wenda ngenda mu mizirima nyuma y'intumwa y'Imana uriya mugabo namushyira inyuma nkamuha amanota yose arabikwiye. Uyu musaza yewe ni hejuru cyane mbabarira ntabwo wamusa wamusimbuza. Amuza none se cyangwa showbiz urimo uragutwika, urimo urabakubita. Ndi kubahonda wewe ni fire kabisa urumva Muzo TV show mwana aba diaspora bo muri dore mujye mvuga atamuzo wallahi reka nze nkamuteho nawe kareke dore mba nkakeneye ariko mwana ndabakunda muri ku mutima. Muri ku mutima wallahi reka nzababwiye nta kintu abanganya kabisa. Ebana ariko wamuza ngo nawe ebana ngo hari undi mwuga ufite wihariye bita ebana ngo w'amaboko cyane ngo urateye ubwoba. Narawukoraga umurimo ndawukunda cyane nabyize mbikunda imisatsi ndi umukwaferi. Nubwo imisatsi y'abadamu nkabaha ubwiza tu. Nundi aba banyarwandakazi urabizi nundi bari ku cyangwa urabizi bari hejuru mbabari. Nibo bantu bambere. Yo muzehe uraza afite ibiremye mbabari. Afite ibiremwa. Niyo mpamvu ubona wese agira akahita avuga ati abana b'abanyarwanda bitewe ukuntu bambara umuco aratambuka nawe akabyiyumvamo wallahi ntabwo nakubizi twarasaze. Hari ibyana tujya dukubitanira town yewana nkareba nkavuga ati yewana Nyagasani abaho kuko n'uyu yaramuhaye kabisa. Muza yo ebana nk'abahungu turagukunda wana wallahi nadire muri hano ku mutima ndabakunda cyane ni mwebwe mwana dire mu bufasha mu batamuze reka tugukubitire kandi njye mbibona mwana murankurikire niyo mwese mbaye mbahaye peace. Ni nk'igiki wabwira abakunzi bawe n'abafana bawe n'abakiriya bawe? Abakiriya mbere na mbere mbanze nshimire nyine tu abantu duhurana n'abakiriya muri rusange bangana nkabakorera bakishima, buri mukiriya agiye ameze neza akishima nanjye birafasha bikanyubaka umutima nkakora mfite courage. Mwese mbahaye peace kandi ndabakunda mu ndi hano kandi mukomeze muze n'abaniga banjye bose bo muri mwese mbahaye peace. Kandi nkashimira n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bo muri wese. Shout out everyone, shout out everyone. Yari Amza na Abdul Yo. Featuring Fata peace. OG. Musaza. Rad.